Abo bagabo kari babiri bose bakora muri serivisi z'ubuvuzi. Mu Rwanda cyaka Fabrice no mucunga mari w'ikigondera buzima cy'Amuhoza naho Karinda John ashinzwe gucunga amafaranga ya mitiwere muri icyo kigondera buzima. Bakurikiranwe n'inzego z'ubutabera bakekwa kuba barakoresha impapuro mpimbano bakandika ibaruwa mu izina ry'umuyobozi w'ikigondera buzima bagafunguza konti mu izina ry'ikigo kandi nta burenganzira babifitiye. Abo bakozi uko ari babiri bavuga ko ntacyo bazi ku ikoreshwa ry'ayo mafaranga hagera kuri miliyoni 44 yanyuze kuri iyo konti bafunguye kandi batabifitiye uburenganzira. Karinda John ushinzwe mitiwere avuga ko urwego akorera nta kibazo rufite, ikibazo gifitwe na Centre de Santé ya Muhoza kandi ntahuriye n'imikorere yayo. Numvise bavuga ngo ibaruwa yanditswe, iyo baruwa sinyizi. Byo kuri ikigo cya Mutuelle de Santé ya Muhoza nta kibazo gifite. Twebwe ikigo cya Mutuelle de Santé cyishyura ikigo nderabuzima. Buri kwezi barishyurwa bagahabwa cheque. Ubwo noneho ikigo nderabuzima Centre de Santé niza gukora izo transaction muri banki. Ayo ma county, iyo account muvuga izo transaction zahakorewe, si uwazikoze ubwo niwe uzaga bigaragara muri machine. Nubwo Karinda John avuga atyo, mu Rwanda cyaka Fabrice ushinzwe gucunga umutungo w'icyo kigo nderabuzima cya Muhoza bivuga ko gifite igihombo muri iki gihe ntabwo bahuza. Waremera ko iyo konti bayifunguye bafatanyije na Karinda John kandi bakabikora mu izina ry'ikigo nderabuzima koko. Niko bigenda, ubundi konti ifunguzwe n'ikigo. None mwe mwayifunguye ku giti cyanyu? Twayifunguye twembi, igomba kunyuraho ayo mafaranga. Mu kiganiro yagiranye na Radio Rwanda, umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Musanze Rutaremara Emmanuel yavuze ko baje kumenya ibyongerwa ry'amafaranga nyuma y'isesengura ryagaragaje ko icyo kigo kigenda kigwa mu gihombo ku buryo bw'urujijo kandi ari kimwe mu bigo byinjiza amafaranga menshi. Ngo muri iki kigo nderabuzima cya Muhoza aho byari bigeze n'imiti yo kuvura abarwayi mu minsi mike yari kuzabura. Santosante twabonaga agiye kujya mu gihombo, niyo miti byari hafi kuyabura. Niyo Santosante mu karere ka Musanze ifite amaroseti menshi cyane. Nuko twabona fonctionnement mafite miliyoni 2 PBF n'amafaranga bafiteho tugira ikibazo gikomeye cyane. Umukono nabure cyane wa Santosante afite ikibazo cy'imicungire, harahandi hantu banyuzaga amafaranga ariho nababwiye ko tibafunguye mu buryo butazwi. Umuvugizi wa polisi akaba n'umugenza cyangwa mu ntara y'Amajyaruguru Chief Superintendent Francis Gahima yavuze ko bamenya ayo makuru kubera imikorere myiza y'inzego za community policing. Yavuze ko aba bagabo baramutse bahamwe n'ibyo byaha bahanishwe ingingo ya 325 yo mu gitabo cy'amategeko n'ibyaha mu Rwanda ivuga ko abanyereza, abiba n'abacunga n'abyo bashinzwe byaba ibya leta cyangwa ibya bikorera bahanishwe igifungo kiri hagati y'imyaka 7 n'10 n'ihazabu y'amafaranga ari hagati y'ibihumbi 500 na miliyoni 5. Aranenga cyane imikorere yo gucunga nabi ibya rubanda. Ni amafaranga y'abaturage agura imiti y'abaturage, ni amafaranga agura imiti y'abaturage ivura abaturage. Numva n'igihombo kuri leta n'igihombo ku baturage. Numva ari ibintu dukwiye kwirinda tukubaka igihugu cyacu ndetse n'abaturage dukora tukakora mu buryo bukwiriye, tutangiza ibyakabaye bifasha abaturage. Ku bijyanye n'igihano bagenerwa baramutse bahamwe n'ibyaha, abo bagabo ngo bahanishwe icyaha kiruta ikindi hitawe ku isesengura ry'inzego z'ubutabera. Tuyishime Jean d'Office, Orinfor, Musanze. Mu micungire y'ibigo
Yes, bakaba bakeka ko aho ushobora kuhora abaho ninyerezwa ry'umutungo wa mituelle de santé mushingo gucunga. Mu byukuri turagira ngo karinda mutubwire bimeze gute ikibazo giteye gite. Mu byukuri kigo cya mituelle de santé yamuhoza nta kibazo gifite. Ahubwo haje gukorwa igenzurwa mu kigo nderabuzima cya Muhoza Centre de Santé. Hanyuma baza gusanga hari amafaranga yabuze. Amafaranga yabuze rero nibwo bampamagaye ngo nange nze ntange amakuru ku byerekeranye na mituelle. Bavuga ko amafaranga yabuze arangahe? Ntago namenya umubare wayo kubera ni mu rwego rwa Centre de Santé. Ntago ari muri mituelle de santé ya Muhoza. Ni muri Centre de Santé ya Muhoza. Nimo hakozwe igenzurwa ariko umubare wayo ntago namenya. Kuri icyo kijyanye n'amafaranga umukozi wanyu hanavuze ko amafaranga yanyuze kuri ya konti yari amafaranga ngo yo kugura imiti kandi Centre de Santé ya Muhoza isangiye ikibazo n'izindi mituwe n'izindi centre de santé zimwe na zimwe zagiye zivugwamo ikibazo cyo kubura imiti ugasanga abaturage bariramanta bavuga ko baje kugura imiti donc kuba bandikiye imiti ariko imiti ntayo hari muri farumasi y'akarere kubera ko mituwe ritayi gusa mu by'ukuri icyo kintu ubwo kiramutse aricyo mwiteguye kubigenza mute biramutse bigaragaye ko ari za fonds publics zanyuze hariya kuri ya konti ariko ntizigura imiti nk'uko byari biteganyijwe. Twebwe ikigo cya mituelle de santé cyishyura ikigo nderabuzima buri kwezi barishyurwa bagahabwa cheque. Ubwo noneho ikigo nderabuzima Centre de Santé niza gukora izo transaction muri banki. Twe nka mituelle de santé tuba twabishyuye twabahaye cheque asigaye bakagenda bo abo mu Centre de Santé gukora izo transaction muri banki. Ushatse kuvuga ko rero noneho amakosa yakozwe n'uyu mukozi wo muri Centre de Santé mwebwe nta kibazo mufite muri mituelle de santé nta kibazo gihari mwanyo kuko atavuga ko yafunguye akora ko mwari ubigize mu ruhare niyo nyandiko yenda arimo kuvuga numvise bavuga ngo ibaruwa yanditswe iyo baruwa sinyizi ahubwo mbyibajeho cyane iyo baruwa yanditswe nge ntago niganye sinyatira fande ubwo biraza kugira iyo konti rero muri fina banki iyo konti nayo baje kuyimbwira nk'uko irimo iyo konti ni irimo iyo konti ariko njye ntago niganye isinya w'umuntu cyangwa ngo nkore impapuro mpimbano. None se niba mwarishyuye amafaranga Centre de Santé amafaranga y'imiti kuki donc ubusanzwe mwari musanzwe mwishyura kuri iyo konti cyangwa hari indi konti mwari musanzwe mwishyura hari ubundi byagendaga bite? Ikigo cya mituelle cyishyuye Centre de Santé baba ha cheque ya cheque Centre de Santé akariya kwirwariza muri banki gukora izo transaction. Ni ukuvuga ngo wowe iyo konti uruhare rwawe ni uruhe kujya mu ikonti ifungurwa noneho tubwire neza nta kibazo uruhare rwawe. Ok, ibyo by'iyo konti nabyo reka nanjye mbanze nshake amakuru ku byerekeranye iyo konti kubera numvise ngo hari n'ibaruwa yanditswe mu izina rya titirere ubwo rero iyo baruwa njye sinanyizi. Na konti nta makuru ifiteho? Nta makuru mfite, amafaranga yagiyeho ngo nangahe ntago mbizi. Iyo konti ngo hagiyeho amafaranga angana iki? Niyo baruwa nayo ngo banditse mu izina ry'umuyobozi w'ikigo nderabuzima mbyumviye aha. Ubwo rero nanjye nimbona amakuru nzababwira uko bimeze. Ni ukuvuga ngo nimo kumva nukuvuga ngo konti, iyo konti bafunguye ni konti ya Centre de Santé ntabwo ari konti ya mituelle. Nukuvuga ngo niyo mwarabishyuye cheque ibyo bintu bya compensation ni nabo byarebaga wowe ntacyo bikwese? Yes, turagira ngo mituelle de santé nta kibazo ifite. Mituelle de santé ya Muhoza nta kibazo ifite. Ibyo ngibyo mu zo transaction zakorwaga muri banki mituelle nta ruhare bifitemo. Centre de santé niyo yirwarizaga kujya gukora izo transaction muri banki. Ya, nta kintu.